Nkeneye uri ya mwana. Urumva? Nika, nakubwiye ko nje ntazi kuririmba. Nime, ndi kumwe na ni. Umva ubu nsigaye ncuruza amafaranga yarabone. Akuru wa ntari umuntu cyangwa buzima ngira. Koko usohorana na bingana kuriye yari yagutwaye iki uziko rugiye kumukubita umva rwose mbabare numva ntari muri mudu yo kuvuga I'm sorry nubwa mbere mbonye ufite umujinya bingana kuriye mwese urubitewe n'iki nufite n'ikibazo mbwira byagenze bite babaye iki tegereje ngo ngwiki ntazi urangiye nara nta gahunda ashaka kuzongera kujyana nawe n'umunsi wari mu Sinshaka kuzongera kugaruka hano. Uranyumva neza. Kuko niyaza gutinana kumucika. Akushadi uzimwe yamuresheje. Yokuze kise musore mwiza. Ura mukobwa n'umwana mubi. Ni shitani kazi yigize umuntu iza kubana natwe. Nuvuga ngo urya muri ni shitani. Hanyuma ni ndo mukingura kujya muri iyi nzu. Ni we shitani. Yamenye ari ngira se. Cyangwa yinjiye nkozi mu bose. Byose ntagaruwa biteye. Ninjye umugaruye hano se. Ninjye namwijije mu cyumba cyawe. Niba namwijije se, ninjye umugije ku gitanda cyawe. Umfatiye. Dore umuryango urimba rusokera mu cyumba. Bro, cyakora ndakwemera. Uri sniper kabisa. Yakora na nani n'umukobwa mwiza aruta benshi mu nzira ye. Umukobwa wawijijisha. Uri sniper yo. Si inshuro ya kabiri. Mbabarira umusohokera mu cyumba. Ntasohoka surangira gute? Gatatu. Mbabarira usohokera mu kane gatanu ni nasohoka urangira gute nizingura nasohoka uhita ukinga none wapi sniper Dave! Ah! Kuko subwo wowe ibiki? We! Ase wowe ubundi we winjiye hano ngo utubundi habe no kukumanga hariya ku muryango Ase ubundi umva nkubaze nta nimero zanjye ufite kuki utampamagaye iyo umpamagara ubuze usanze ndi kumwe n'umuntu yewe njye njanza mu rugo mbanje kuguhamagara none uzi usanga mfite umuntu mu nzu wari kubigira gute Dave naho ugeze koko Nibyo uri kumbwira hejuru y'imfura yawe ntwite? Ariko ibyo wowe witwaza ngo imfura yanjye twite njye narakubwiye ngo niba unayifite umbwire aka kanya tugende unyereke ahantu wakuramo inda uhita uyihubuzamo uyikuremo kuko ndibaza ko atari bwa mbere wikuyemo ngo ntabwo ari bwa mbere wikuyemo inda urabyumva nakuyemo zingahe ndibaza ko atari bwa mbere wikuyemo okay reka nkubwire nimba wumva utagishaka kumbona hano shaka uburyo nzabaho n'umwana wawe hanyuma ndagenda nguha amahoro nana umva nkubwira ibi bimbwira ngo by'imfura yanjye uziko byanyica ibintu byinshi cyane byakwicira iki byanyica iki se ubu ntago uziko mfite girlfriend Diane ubuse Diane amenye ko mfite umukobwa natenda kandi ari wowe muziranye ari nawe wumunyeretse urumva byagenda gute ubwo se abaturanyi bonyine niba amenye ko mfite umugore mu nzu ugiye kubya navuga gute rum Dzień dobry, dzień dobry.
Allo, chérie. Métesse. I'm good. Wow! That was good. Okay. Ariko
umunsi n'umwe uzongera kugaruka kuri aha ngaha n'umwe ni kubyibagirwe.